Tekereza ikinyobwa gito gusa ariko gifite ubushobozi bwo guteza intambara, gusenya ingoma, guteza indwara zikomeye kandi zica, ndetse kigahindura ubukungu bw'ibihugu byinshi. Ni ikinyobwa cyiswe spirit cyangwa Liquer mu gifaransa. Ariko se cyaturutse he? Ninde wakivumbuye? Kuki bamwe bavuga ko ari ikinyobwa cy'umuvumo, abandi bakacyita impano ya siyansi? Ese amabanga menshi avugwa kuri gin, whisky, vodka na rum yaba ari ukuri cyangwa ni imigani gusa? Aya moko y'inzoga yose tuvuze yaba izikorerwa hanze cyangwa mu Rwanda, Leta y'u Rwanda yazihagurukiye nyuma yo kubona ko mu myaka mikiri imbere Abanyarwanda bazaba bakiri bazima, bazaba ari mbarwa, kandi umutungo ukomeye w'igihugu ari abaturage. Uyu munsi turasesengura amateka nyayo ndetse n'amayobera akomeje kuvugwa kuri izi nzoga. Turebe n'impamvu Leta y'u Rwanda iri guca izi nzoga zataziriwe akazina k'icyuma cyangwa se ibyuma. Abantu banyoye inzoga zisembuye nk'inzoga z'ibinyampeke cyangwa divayi kuva mu myaka ibihumbi ishize, ariko inzoga zifite alcohol nyinshi zizwi nka distilled spirits zaje nyuma, igihe abantu batangiye gukoresha uburyo bwa distillation, gutandukanya alcohol n'amazi bakoresheje ubushyuhe. Abashakashatsi benshi bemeranya ko uburyo bwa distillation bwatejwe imbere n'abahanga bo mu bihugu by'Abarabu hagati y'ikinyejana cya 8 n'icya 10, nubwo hari ibimenyetso by'uburyo busa n'ubwo bwari buzwi imbere mu bindi bice by'isi. Mu Burayi uburyo bwakwirakwijwe cyane mu gihe cyo hagati cyangwa se middle age, maze butangira gukoreshwa mu gukora inzoga zikomeye cyane. Mbere uko dukomeza amateka n'amayobera y'izi nzoga zamenyekanye ku izina ry'ibyuma, dore impamvu ikomeye Leta y'u Rwanda yazihagurukiye bikomeye. Aho uraza kumva n'impamvu bimwe mu bihugu bizikora usanga byaranditse ko zitemewe gucuruzwa mu bihugu byabo, ariko ugasanga bazohereza mu bindi bihugu nk'izikorerwa Tanzania no mu Buhinde. Hari zo usanga zanditseho ngo for export only, bivuze ko bo mu bihugu byabo biba bitemewe gucuruzwa. Impamvu ni iyihe? Mbahaye ikaze ku Nkomoko Official. Reka duhera aha. Izi nzoga zirica kandi mu ibanga rikomeye. Kuki bavuga ko zica abantu? Icyambere ni alcohol nyinshi izwi nka ethanol. Spirit nyinshi ziba zifite hagati ya 35 na 50 bya alcohol, mu gihe byeri zisanzwe ziba zifite hagati ya 4 na 6 bya alcohol. Kunywa nyinshi mu gihe gito bishobora gutera alcohol poisoning, aho umuntu ashobora gucika intege, kuruka, kudahumeka neza, guta ubwenge ndetse no gupfa iyo umuntu atavuwe vuba. Ikindi bavuga kandi gikomeye cyane ari nacyo kiba muri izi nzoga rimwe na rimwe iyo umuntu atagenzuye neza, ni ikinyabutabire cya methanol. Iyi ni alcohol y'uburozi ku kigero cyo hejuru. Mu nzoga zitemewe cyangwa zakozwe nabi hashobora kubamo methanol itandukanye na ethanol ikoreshwa mu nzoga zisanzwe. Ubundi methanol ishobora gutuma amaso ahuma, kwangiza ubwonko n'impyiko, gutera urupfu rutunguranye niyo waba wanyoye mu rugero ruto. Niyo mpamvu abantu benshi bapfa bazize inzoga z'inkorano mu bihugu bitandukanye birimo n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, nk'uko imibare yagiye bigaragaza. Ubundi methanol ni iki? Methanol ni ubwoko bwa alcohol butandukanye na ethanol, ariyo alcohol ikoreshwa mu nzoga zisanzwe. Ethanol niyo umuntu ashobora kunywa, nubwo nayo kunywa nyinshi byangiza ubuzima. Naho methanol ni uburozi ku muntu. N'urugero ruto rushobora kwangiza amaso, umwijima, ubwonko cyangwa rugatera urupfu mu buryo butunguranye kandi budasanzwe. None ko izi nzoga ziri kwengwa baba bashaka ko abazinywa bazanezerwa. Methanol yica ivuka miti. Methanol ishobora kuvuka mu gihe cyo gusembura cyangwa se fermentation, cyane cyane iyo hakoreshejwe imbuto zirimo pectin nyinshi. Pectin ni ikinyabutabire gisanzwe kiba nko muri pome, amapera, inzabibu, plum n'izindi mbuto zitandukanye. Iyo yusute cyangwa se umusemburo na enzyme bikora kuri pectin, hashobora kuvamo methanol nkeya cyane. Mu nzoga zikorwa neza iyo methanol iba nke cyane kandi igakurwamo mu gihe cya distillation ikamenwa. Kuki rero iba nyinshi mu nzoga z'inkorano? Mu nganda zemewe iyo batangiye distillation, amazi ya mbere asohoka azwi nka four shots cyangwa heads aba arimo methanol nyinshi kurusha ibisigaye. Abakora inzoga babifitiye ubumenyi bakuraho icyo gice cya mbere ntikijye mu nzoga zigurishwa, ariko iyo umuntu adafite ubumenyi cyangwa akoresha ibikoresho bibi ashobora kutagikuraho, bityo methanol ikivanga n'inzoga. Hari n'igihe bamwe bayongeramo nkana kugira ngo bongere ubwinshi bw'inzoga cyangwa bagabanye ikiguzi. Ibyo ni uburiganya bukomeye kandi buteje ibyago byinshi ku nganda zimwe na zimwe. None kuki methanol yica? Iyo umuntu ayinyoye umubiri ntuyikoresha nk'uko ukoresha ethanol. Mu mwijima methanol ihinduka icyo bita formaldehyde, nyuma igahinduka acide formique. Izi nizo zangiza cyane imyakura y'amaso, bigahita bitera ubuhumyi, ubwonko, impyiko n'izindi ngingo nabyo bikangirika, ndetse zishobora no gutera urupfu nk'uko twagiye tubigarukaho. Dore ibimenyetso rero simusiga by'uburozi bwa methanol mu gihe wamaze kuyinywa. Nyuma y'amasaha 6 kugeza kuri 28, rimwe na rimwe ashobora no kurenga, hazaho kubabara umutwe, isesemi no kuruka, kureba ibintu nk'ibyijimi cyangwa ibicu, guhumeka nabi, guta ubwenge, kujya muri koma n'urupfu iyo umuntu adatabawe. Hari igihe usanga abantu bavuga bati yanyoye agacupa kamwe gusa arahuma.
Kenshi iyo bibaye ikibazo se etanol biri mu nzoga zisanzwe ahubwo kiba gishobora guterwa na metanol iri mu nzoga z'inkorano cyangwa zihumanyijwe. Iyi ni imwe mu mpamvu zituma inzego z'ubuzima ziburira abantu kwirinda kunywa inzoga z'inkorano cyangwa izikomoka ahantu hatazwi, kuko umuntu ntashobora kumenya metanol ayihumurije cyangwa ayirebye n'amaso. Isa na etanol, ntabara kandi impumuro yayo ishobora gusa n'iya etanol. Ni isuzuma ry'ubuziranenge ryonyine rishobora kwemeza neza ko inzoga ifite umutekano. Hari kandi kunywa igihe kirekire. Nubwo umuntu atapfa ku kanya, kunywa spirit buri munsi igihe kirekire bishobora gutera indwara z'umwijima zizwi nka cirrhosis, pancreatitis, kanseri zimwe na zimwe, indwara z'umutima n'izindi zitandukanye zishobora kwangiza umuntu. Hari inkuru nyinshi zivuga ko hari ibintu byihariye byongerwamo kugira ngo abantu bazinyweye ntibazashobore gupfa kuzikuraho. Ku nzoga zemewe zikorwa n'inganda zubahiriza amategeko, nta bimenyetso bya siyansi byemeza ko hongerwamo uburozi cyangwa ibintu by'amayobera kugira ngo zice abantu. Ahanini ikibazo kiba ari alcohol nyinshi, kunywa ibirenze urugero, cyangwa kunywa inzoga z'inkorano zirimo metanol cyangwa iyindi myanda. Ijambo spirit ryakomotse ku mvugo y'ikilatini spiritus risobanura umwuka. Mu rwego rwa distillation, abantu bo hambere babonaga ko alcohol iva mu binyobwa nk'aho umwuka wabyo uzamuka ukongera gukonjeshwa bishobora kubyara ikindi kintu kisumbuyeho. None iyo bita gin ari nayo imenyerewe mu Rwanda yavutse iti. Gin ifite inkomoko mu Buholandi, aho hari ikinyobwa cyitwaga Geneva cyakorwaga hongerwamo imbuto za juniper zatangwaga n'igihingwa cyatekerezwaga ko gifasha ubuzima. Mu kinyejana cya 17 abasirikare b'Abongereza basuye Ubuholandi bamenyanye na Geneva, nyuma bayijyana iwabo. Nyuma yaho gin yaramamaye cyane mu Bwongereza, ndetse mu kinyejana cya 18 habaho igihe kizwi nka gin craze, aho kunywa gin byari byabaye ikibazo gikomeye cy'ubuzima rusange n'umutekano. Turebe kuri whisky. Whisky ikomoka muri Scotland cyangwa se Ecosse na Ireland. Izina whisky rikomoka ku mvugo ya Gaelic oisig beata, bisobanura amazi y'ubuzima. Abamonaki ni bamwe mu bantu bazwiho guteza imbere uburyo bwo kwitunganya. Mbere bayikoreshaga mu rwego rw'ubuvuzi, nyuma iza kuba ikinyobwa gikunzwe cyane. Hari kandi iyo bita vodka. Vodka ifite amateka ahuzwa cyane n'Uburusiya na Pologne. Mu ntangiriro yakoreshwaga nk'umuti, nyuma ihinduka kimwe mu binyobwa bikomeye byamamaye ku isi. Izina vodka rikomoka ku ijambo risobanura amazi mato. Naho ramu, aha turasangamo nka za bazuka zituruka mu gihugu cy'Ubuhinde. Ramu yavukiye muri Caribbean, yakorwaga mu bisigazwa by'isukari bizwi nka molasses, iza guhinduka ikinyobwa cy'abasare n'abacuruzi. Yagize uruhare rukomeye mu bucuruzi bw'inyabutatu buzwi nka triangular trade bwahuzaga Uburayi, Afurika na Amerika, harimo n'ubucakara. Ni amateka akomeye kandi ababaje. None ku bamwe bavuga ko spirit cyangwa izi nzoga ari umuriro. Inzoga nyinshi za spirit ziba zifite alcohol iri hagati ya 35 na 50, ndetse hari n'abemeza ko mu bushakashatsi bwakozwe ziri hejuru ya 80 kugeza kuri 90, ndetse hari n'izirenzaho. Kubera iyi alcohol nyinshi, zimwe zishobora gufatwa n'umuriro iyo zishyizwe hafi y'inkongi. Ibi ni ihame rya siyanse samayobera. Hari inkuru nyinshi zikwirakwizwa ku nzoga za spirit, ariko ni ngombwa gutandukanya imigani n'ibifite gihamya. Hari abavuga ko hari inzoga zashyirwagamo ibikoresho by'amarozi kugira ngo zikurure abazinywa. Nta bimenyetso byizewe byemeza ko ibi byakorwaga nk'ihame rusange mu ruganda rw'inzoga. Hari abavuga ko hari amoko ya gin cyangwa whisky amaze imyaka irenga 100. Ari ukuri ko hari amacupa abikwa igihe kirekire kandi agahenda cyane ku isoko. Hari inkuru z'uko inzoga zimwe zakoreshwaga mu mihango y'idini cyangwa mu migenzo ya gakondo mu bice bitandukanye by'isi. Ibi byabaga biterwa n'umuco w'aho hantu, so ko inzoga ubwazo zifite imbaraga zidasanzwe. Dusoza, izi nzoga ni izo kwitondera kuko zangiza ubuzima yaba mu buryo bwihuse cyangwa ubw'igihe kirekire. Ari nayo mpamvu Leta y'u Rwanda yamaze guciza inzoga n'igisa nazo cyose. Nubwo spirit zifite amateka akomeye, kunywa alcohol nyinshi bishobora kongera ibyago byo kurwara indwara z'umwijima, zimwe muri kanseri, indwara z'umutima, impanuka n'ibibazo bidasanzwe. Niyo mpamvu ibihugu byinshi bishyiraho amategeko agenga ikoreshwa n'icuruzwa ryazo. Spirit ntabwo ari ikinyobwa gisanzwe gusa, ni igice cy'amateka y'ubucuruzi, ubuvuzi bwo hambere, siyanse ya distillation n'umuco w'ibihugu byinshi. Ariko nanone kubera imbaraga za alcohol birimo, ikoreshwa ryayo risaba ubwitonzi bukomeye. Wowe se wari usanzwe uzi ko ijambo whisky risobanura amazi y'ubuzima? Ni iyihe nkuru cyangwa amayobera ku nzoga za spirit wari warigeze kumva mbere? Tubwire mu gice cy'ibitekerezo cyangwa se comment. Nje nk'ibisanzwe ndimugira banga ati aha ni ku Nkomoko Official. Ndabifuriza kugira ubuzima bwiza buzira icyuma. Ndagushishikariza gukora subscribe no gusangiza ibiganiro byacu ku nshuti zawe n'abavandimwe kugira ngo twaguke kurusha uko tumeze uyu munsi wa none.